Bimeze bite? Sawa sawa. Umeze neza? Neza cyane. Hano ndabona ntari. Nta kibazo. Ariko ngiye wanjye ibintu byadogeye. Byagenze ute se? Ibintu byadogeye, inzara ho bimeze nabi. Umwana yaburaye n'umugore yaburaye, ahubwo mbabarira rwose. Mbabarira undemere kabisa. Ushaka iki se bro? Ndagira ngo nguze udufaranga. Nshaka nguze amafaranga 5000 byonyine. 5? Ni 5000 byonyine nshaka. 5 se amafaranga yarabuze ngo. Oya amafaranga yarabuze. Mbabarira saa sita mu kadomo. Ndaba nyakugejejeho. Saa sita? Ndaba nkuriho, ndaba nayo kugejejeho ahangaha. Ngiye kuyaguha. Ariko saa sita zuzuye. Mu kadomo. Zitaragera haburaho umunota umwe. Mu kadomo. N'isegonda rimwe. Mu kadomo ndabona yakugejejeho rwose. Wowe yangejejeho. Ndabona yakugejejeho. Nutindaho gake. Saa sita mu kadomo. Zuzuye zitarengaho n'umunota. Ndabona yakugejeje rwose, ndabona yazanye amafaranga yawe rwose ku meza ngo ba. Ako suri muri babandi bamwe bambwiye ngo bateke imitwe ra. Kara ngo ni ukubeshya. Aba bababeshya. Wewe mu kadomo ndabona yakugejejeho. Mu kadomo. Mu kadomo ndabona yakugejejeho. Byose ndazanye nabwo bitaruzwa. Ndabona yazanye ngo ba. Sawa kanyagura. Mbanira kabisa. Ubundi se ushaka angahe? Ni 5000 byonyine byo nshaka gusa. 5 boss. 5 mbanira. 5 kari menshi. Ndabona 1000 cyonyine. 1000. Shaka kabisa pfa kuyama ariko nabwo nuko ubura ukongera kabisa. Nta kibazo ariko amafaranga yarabuze. Bikore kabisa boss. Saa sita mu kadomo. Ndabona yazanye rwose. Ndabona yazanye saa sita mu kadomo. Nta kibazo kanyagura. Rwose bikore kabisa. Bikore kabisa. Ndabona yazanye amafaranga yawe. Aho buriya muntu umaye amafaranga buriya asazanyambara. Ariko buriya ndaza kuba mbyigaho. Ndaza kubyigaho buriya. Wenda urabona ibintu bitameze neza. Ni neza cyane. Nakubwiraga njye ni neza ntitubaye abakire. Tubaye abakire. Kandi narakubwiye igitenge nk'abandi bagore. Turabikora. Ikanzu nziza nk'iyi. Umva amatama agiye gutemba. Nicyo mukundira wenda. Umva ariko nanone ikindi kintu. Tubaye abakire. Cyane. Ingo zingahe ingo 3? Umva. Reba umuntu, reba kwa Kalisa twarabambuye. Kwa Damascene bavuge. Twarabambuye nabo. Amafaranga turayafite, amafaranga turayafite rwose ndakubeshya. Ubu nawe ngiye kuzantambuka nk'abandi bagore. Sinabikubwiye kuva kare none si bibaye. Urashoye mugabo. Njye ni mpita nagukunde rwose. Si ibyo ndakwemera rero. Ntabwo inzara izanyica. Ikwishuta ariko ikwishuta. Ntabwo bishoboka. Uramahira ukora buryo bwose bushoboka. N'imitwe ukayiteka ariko tukabona. Njye nanakwitangira. Cyane. Yemwe mwiriwe. Mwiriwe kwa Roki. Wabumvishe? Abaraje. Abo nibo. Baraje. Nyorose mbabarira nyorose. Nabo batagufata. Noneho turabakira. Aba bantu bariyora. Abo nibo. Yewe ni karibu. Muraho. Muraho neza. Mugabo yandembanye. Ibibazo. Abaye iki? Ufite ikihe kibazo mwese? Abaye. Iwe yandembanye ahubwo mumfashe tumujyane kwa muganga. Kwa muganga? Yego. Wenda bigenda. Narinze kwishyuza none ndabona yakurembanye. Oya ngo yandembanye agenda. Se yanarembye. Yahonotse rwose ari mu marembera. Umva rero mwereke. Ahubwo ni mumfashe. Tugende twigendere. Ahubwo ni mumfashe mungurize n'andi mafaranga ndebe ko namujyana kwa muganga. Dore n'ikihe cyamurenze kandi niwe data niwe mama imbere n'inyuma rwose. Imbere ku mugabo akambara n'ababyeyi. Mama we. Ihangane. Tonda bigirane. Baragiye. Byuka Jose bagiye. Turatsinze bagiye. Byuka. Bagiye kugerageza. Turatsinze. Nibyo nakubwiye. Umukino n'uyu. Mugabo wanjye urakaze. Ndakaze. Wowe nase. Twebwe twateye intambwe. Umutwe wacu urakora. Ahubwo mfashaho. Enda.